Naruta. Gaze usambwe paruwasi bundi yahimbaga n'abaturage ari kugereranyije umusaruro bakuragamo n'agaciro dutegereje kuri iki cyayi dusanga ntabwo bihuriye kwafashe rero icyemezo cyo kwatera icyayi kubera ko n'ubusanzwe paruwasi isanzwe ari bandebereho turashaka kwagira umurimo w'icyitegererezo w'icyayi kugira ngo n'aba baturanye twegeranye nabo babonereho gutera icyayi kuko gifite agaciro kuswe nka paruwasi kizatwinjiriza kubera umusaruro uzavamo ariko tunishimiye yuko abaturage bahingaga ahangaha bazabonamo n'akazi bakajya bakoramo bakacyitaho bakagisarura kugira ngo nabo bibafashe kubaho izo nizo nyungu ebyiri tubona dutegereje kuri iki gikorwa twakoze ahangaha kagari kanye rusange murenge n'ubushekere ko mwakunze kwanduka cyayi nkabikorewa kandi hari imbere hari ubuyobozi bubi ariko muri iki minsi aho tubona ibintu byiza twarongeye turagihinga naho hari amashyamba twarayirandi none se nibwo bwabategeka kukirandura oya nibitse n'imiyoborere mibi ariko aho leta y'ubumwe iziye yarongera kidushishikariza turongera turagikunda gute nyine imiyoborere mibi yatumye gamucyana imiyoborere mibi impamvu tuvuga ko ari imiyoborere mibi ntabwo batwegeraga ndetse n'amafaranga baduhaga amafaranga makeya ndetse nayo tuvanyemo hari uburyo bataduhagaho neza nk'inyungu zabonetse ntibazituho ariko ubu bitewe n'ubuyobozi bwiza ubu n'inyungu zabonetse baziduhaho tukazibona hari izo bita dividende tukazibona natwe tukagira icyo twimarira nk'ubu se wowe kuba wenda warashishikarizwa ko icyayi wenda hari akamaro kigufitiye niki wakoze mu kugira ngo ugihinge hari icyiyongereyeho utubwire uti wahingaga iki none ubu ngubu wari wararanduye iki byagenze bite njyewe mbere nta n'icyo nari mfite nari nkuye ndi umusoromyi usoromera abandi njyana mu makoperative ariko ubu ngubu nihingiye icyange kigeze muri hegitari ebyiri ndetse kandi kigeze n'icyo kimariye ubundi nishyurira abana mu ishuri mfite umwana ari mu ishuri ndetse n'ubu ngubu tuvugana ubu ngubu ari no muri stage i Kigali ni icyayi kigenda kimwishyurira ndetse icyo nababwira cyo nk'iki gikorwa turakishimiye hatu muri komitezigi igisakura twishimiye uyu munsi kuba iki gikorwa cyatangiriye muri uyu murenge wacu ndetse nka komitezigi ni igikorwa cy'indashyikirwa navuga yuko uyu munsi twagombye kuwishimira ndetse hamwe n'abahinzi bose muri rusange mbega ni igikorwa cyiza twabonye kubera yuko iki gikorwa gitangiriza muri uyu murenge wa Bushekeri ndetse by'umwihariko muri komitezigi umaze igihe kingana ikintu cyane kuva 73 iki cyayi hari igihe mwajyagamo kirandura mwagihoraga iki cyayi byahari mu buryo bw'abantu batuyoboraga bakatuyobora nabi ndetse haza n'inyungu ari amafaranga y'uruganda bakayaturya ntibayatuye noneho bituma abantu bafatwa bagira ubwo bwenge sinzi niba ari ubwenge niba ari icyo ariko bararanduye ariko njye sindi mu baranduye ariko abantu bararanduye pe byinshi ndetse ko ngubu kimaze gusibirwaho bongera kugitera ariko ubuyobozi bwari buriho bubi bwatumye bakiranda se n'ubuyobozi bwandi ni ubw'igihugu ntabwo ari ubw'igihugu ni ubuyobozi bw'amashyirahamwe bw'amakoperative
barabaryaga muri make eh baraturyaga gute nka bibidane yaza bakayigirira abo ntibayidure nubwo rero ukanira dividane iradufasha yo ahinzi cyayi amafaranga ugenda uyasibizamo asibizamo ariko dividane yaza amafaranga uruganda rwarwungutse rukaduhaho yo hatabonetse abayaturya ariko ntibiheruka bakayaduha bituma ya mafaranga adufasha gukorera icyayi tuyasibiza mu cyayi natwe ni warabuze ishati ukayigura ni warabuze itungo ukarigura ukifasha nyine ariko wewe ntiwashobora kugenda uyizigamira uyizigamira ntabwo umwakushira tukiyafite ariko yenda uruganda ruduhaye atugirira akamaro cyane ubongeho zingahe kuvaho bigende neza aho bigende neza nongereho igitari 5 zawe sanje uginga kubusobunga niki wewe cyawe igitari 15 kuramukire ushobora kubona dividend nganite ku mwaka mu yo nka miliyoni imwe n'igice ushobora kuyibona uje uyibona mwaka uje uyibona nje nyibona ya dividend urakeze cyo nabwira abandi bahinzi dore ko nubundi abatarakiranduye nuko batabonye ngiye nshyira mu ishoka ya mbere nkiranduye baba barakiranduye bose bakakimaraho ariko babonye ngiye nihanganye sinkirandure n'uyu munsi bandeberaho pe bandeberaho dore n'uyu musaza babonye muvugisha buriya ari umukozi wanjye ariko igihe cyarageze agenda ndeberaho ndeberaho urumva ko amaze kugera gitari zingana kuriya none wababwira iki ni benshi rero bagiye bandebera icyo nababwira nuko bave bakoresha imbaraga zishoboka zose bagahinga icyayi kuko n'ahandi tushobora gukura ifaranga uretse mu cyayi batega abandi umuhinzi w'icyayi ariko kubera ubuyobozi bubi bwari bwaje buturya amafaranga yacu abantu bagira umujinya wo kurandura icyayi nanjye ngira umujinya wo kurandura icyayi ariko nk'ubu ubuyobozi bwaje bwiza bwaraje buratwigisha bumara kutwigisha kongera dufata gahunda yo kongera guhinga icyayi nk'ubu nk'abamaze guhinga icyayi inusu yaho igitaro waranduye kingana iki cyane waranduye nk'inusu n'ubundi aho ngaho na materi ishyamba ndoje ubundi ishyamba ndongera ndaritema ndongera nkinga ikindi ubwo se niwasubiye inyuma ntibyagusubije inyuma byashubije inyuma ariko byanteye n'ubukene nezeze njya kwaka n'udufaranga muri sako barambwira ati nta mafaranga twaguha kubera waranduye icyayi ariko ubu ngubu bamaze kungira icyizere ubu basigaye bama kudufaranga nanjye ndi kwiteza imbere umva tubwire neza ngo wari wakiranduye kubera iki bari ba koperative yari yakwimye iki koperative hari hajemo abantu b'ibisambo bazana amafaranga baduha vididande bakayafata bakayarya sibayaha abahinzi b'icyayi ubwo rero abahinzi b'icyayi bose bamwe bagira umujinya ati icyayi nta kintu kitumariye ariko haza ubuyobozi bwiza buraza buratwigisha buratwegera icyayi turongera turagifata turagihinga ubu ngubu nk'abamaze guhinga inusu yaho igitari aho nari naranduye n'ahateye ishyamba murakoze nitwa Karamaga François nkaba ndi umuyobozi w'impuzamahuriro y'abahinzi b'icyayi mu Rwanda tukaba dufite impuzamahuriro imwe ariko ikagira n'amahuriro atanu ndetse n'amakoperative 20 mu Rwanda y'abahinzi b'icyayi kugeza babumbiyemo abantu bangana dufitemo abahinzi b'icyayi 43 ariko abo ni abanditse ariko imiryango yabo irarenze bagenda bagira niye mpamvu yatumye mutangiriza igihembwe cy'ihinga cyane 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 iki gihembwe cy'ihinga twatangije uyu munsi mu rwego rw'igihugu cyose ni uko twihaye gahunda y'uko buri mwaka tugomba kujya dukora iki gikorwa gishishikariza abahinzi gukangukira guhinga igihingwa cy'icyayi cyane cyane ko bamaze kukibonamo inyungu kimaze kubateza imbere abahinga icyayi nibo bariha mitiweli nibo bariha abana amashuri abahinga icyayi bafite igiciro cyiza ubu rero bakeneye gukora imirima yindi bagasimbuza imbuto zapfuye ariko cyane cyane by'umwihariko abantu bo muri iyi koperative ikorera hano mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Bushekeri bo bafite imirima mikeya kandi bakaba bashaka kongera icyayi cyinshi twaje gukora iki gikorwa rero kugira ngo tubagaragarize ubushake bwabo kandi tubushyigikire kugira ngo nabo bakomeze n'abaziteze imbere mu mibereho yabo hanyuma abahinzi bakunze kurandura icyayi cyane cyane muri aka gace ubu muri kubafasha iki ngo batazongera kukirandura nk'igihingwa ngengabukungu ikigaragaye cyo ni uko abakiranduraga mbere ubu baje gusanga banyibeshye ubu ngubu bakiranduraga mbere bagatera nk'amashyamba ariko uyu munsi ahubwo bari gushaka aho
kuri ngemwe kugira ngo barandire amashyamba ateremye cyane nicyo kibazo bafite ubu ngubu ubwo na turimo turafasha muri gahunda yo kugira ngo turi ngemwe nyinshi bongere noneho cyacyaye bagisubizemo yuko bamaze kubona ko umuhinzi w'icyayi atibeshye ahubwo niwe ufite inyungu muri iki gihe ni nawe uhagaze neza ugereranyije n'ibindi bihingwa muri aka karere k'imisozi miremire uruhare rwanyu rwabaye uruhe ngo be gukomeza gukirangira habaye kubara neza n'ubuyobozi bwiza bw'amakoperative amakoperative twavuguruye ubuyobozi amakoperative twabaye gahunda bagomba kugenderaho ari mu miyoborere ari mu micungire y'amafaranga y'abahinzi b'icyayi byose twabishyizemo gahunda ihamye kandi dushyiramo n'abantu babyumva bashobora gukora iki kuri kuryo batazongera ngo kurya abahinzi ubundi abahinzi baribwaga amafaranga kubera abayobozi batabyumva neza cyangwa badafite imirongo bagenderaho ubu ngubu twashyizeho uburyo umuhinzi wese agomba kumenya amafaranga agomba guhembwa buri kwezi kandi ayo agomba gukatwa nayo akaba yayemeye twayumvikanyeho aya ni amafaranga agenda no kugura ifumbire ni amafaranga yo gutuma inzego zishobora gukora ni amafaranga yo gutwara icyayi kiva mu murima kigera mu ruganda ayo ngubu umuhinzi wese aba yazi noneho akamenya nayo asigarana ibyo rero byatumye abahinzi bose bashobora guhaguruka bahinga icyayi kuko bari bazi amafaranga bakorera arangaye naho mbere rimwe na rimwe harimo batamenyaga bakorera arangaye ubu rero twarabihinduye ubu bisigaye bigenda neza byose abahinzi barishimye muri aka karere dufitemo abahinzi bagera ku 11 ariko ubu ndavuga akarere ka Nyamasheke ubanye na Karusizi ubu yuko hano twakoreye mu ihuriro ryose twita Impara dufitemo abahinzi bagera ku 11 murasaba icyo abahinzi muri rusange abahinzi icyo tubasaba ubu ni uko icya mbere bakangukira gukorera imirima y'abafite bakayikorera neza icya kabiri ni ugusimbuza imbuto zapfuye kugira ngo imirima yuzure icya gatatu ni ukongera ubuso bafite kugira ngo n'ubundi musaruro wiyongere urushaho no kuba ikindi tubasaba muri rusange ni uko bose bagerageza kujya bafasha abayobozi babo aho babona bafite intege bakabafasha cyangwa bakatubwira tukabafasha aho babona kandi aho bigenda neza bakakomeza bakabaha inama zituma ikezi uburyo duteganya kugira ngo abahinzi bongere icyayi ni ubwo buryo twashyizeho kugira ngo babone amafaranga azwi kandi atavaho ikindi ni uko amafaranga abahinzi bongerwa hagati mu mwaka twabahaye twarayabarekiye kugira ngo ntihagire koperative n'imwe izagira izayototera mu gihe kiyagabanyaho amafaranga yose yongewe hagati y'umwaka ajya ku giciro cy'umuhinzi yuko koperative ayikoresha n'izindi nzego n'abishyurwa ifumbire aba yarabazwe kuva umwaka utangira rero kandi yongereho hagati mu mwaka aba y'umuhinzi ntakivuyeho niyo mpamvu byabyishimiye yuko amafaranga yasigaye yongerwa ntihagire umuntu uyakora ahangaha urebye tuhateye hegitari imwe na ari nka 20 ariko ubona umurimo wose ufite hegitari imwe na ari 60 mwese muri hano mu nzego zitandukanye muri koperative y'abahinzi b'icyayi bagisakura koptevigi twishimiye kubakira ndetse no gufatanya namwe mu gikorwa tuvuyemo kandi igikorwa gikomeye cyane twishimiye rero kubona mwese babashe kutwereka turi kumwe muri cya gikorwa tumaze gukora cyo gutangiza igihembwe cy'ihinga twari tuzi ko ari iwacu ariko no mukabwiye ko mwabigeze ku rwego rw'igihugu biradushimishije cyane twishimiye rero kubakira hano iwacu tubahaye ikaze twanabihaye mbere ubwo twahuraga tunatangirana imirimo kandi twishimiye kuba twafatikanyije gukora kiriya gikorwa kigaragara ni ikintu mutangiye kandi natwe tubijeje ko tugiye kuzacyusa dufite intego yo kuzamura ubuso bw'icyayi
tukava kuri gitari 324 turiho ubu ngubu twifuzaga ko muri 2020 tuzagera kuri gitari 500 turi muri koperative ntoya zigifite ubuso butoya kandi ari byo kuvuga ko dufite n'umusaruro mukeya ariko dufite icyerekezo kuko abahinzi bacu ndetse n'abandi batari abahinzi turi kwakira abahinzi benshi bashyashya bari gushaka kwinjira mu buhinzi bw'ikeko abantu bafite akamaro niyo mpamvu rero tubijeje ko aho mutazaba muri twebwe turahari tuzakomeza tubungabunge ibyo dukoze kandi tunabyagura ibi byinshi kandi tubijeje ko tuzakomeza kubiteza imbere naho tuzajya tukenera inkunga yanyu kandi twize ko nanga muzakomeza kwitugezaho tubashimiye rero uburyo mwaduteye inga mu bitugu tubashimiye uburyo naje mu kire cyacu hanga kimvura kuko twe turayikeneye kandi turanayifite ariko natwe namwe turabifurije ko iyi mvura nituma umusaruro uboneka dukomeze rero tukubwe neza hano muri Coptevigi tugubwe neza hano mu bahinzi b'icyayi nibiza kuba ngombwa turabasasira tubahe no kucyayi muze kunywa murakoze turabashimiye ya murakoze rekano ngire mbaramuse kandi mwiriwe nyakuba wa mushitsi mukuru kabana meya vice meya w'ubukungu mu karere ka Nyamasheke nyakuba kwagaragaye na yego nyakuba wa perezida w'urwanyarwanda rw'amakoperative banyakuba muhagarariye inganda banyakuba muhagarariye amahuriro n'amakoperative bashitsi bahire banyakuba muhagarariye ingabo namwe ahinzi b'icyayi wa Coptevigi muraho neza nishimiye uyu munsi kwifatanya namwe muri iki gikorwa cyiza igikorwa ngaruka mwaka twatangiye kuva mu mwaka ushize ariko uyu mwaka uyu munsi twahisemo kugikorera hano kubera impamvu mukanya nza kubabwira ariko icyo nagira ngo mbabwire cya mbere ni uko iyi koperative irimo abahinzi basobanutse irimo abahinzi ubona bafite umurava mu mwaka ushize dutangiza iki gikorwa twagitangije muri koperative yarushaga abandi bose igiciro cy'icyayi cyiza mu Rwanda ariko uyu munsi niyo twahisemo Coptevigi so uko ari ifite igiciro kinini ariko ifite ibindi irusha izindi koperative nayo nabyo twahereye ngiye kubabwira icya mbere twashimiye Coptevigi cyatumye tunayihitamo kugira ngo tuze kwitangiza muri iki gikorwa ngaruka mwaka kigiye mu kihinga cy'icyayi mu Rwanda nuko ari koperative yagaragaje ubushake n'ubushobozi muri aka karere kayo ikaba imaze imyaka ibiri ari yerekana ibikombe by'amakoperative yitwaye neza muri aka karere icya kabiri cyatumye bita muri koperative Coptevigi nuko ari koperative ifite icyayi gike ariko ifite abanyamuryango bafite ubushake bashaka Perezida amaze kuyobwira avuze ko mfite gitari 326 ari uko mwaka utamushaka kugera kuri 500 urumva abantu bafite intego nk'iyo ngiyo kandi bagaragaje ko bafite ubushake n'ubushobozi mu myaka ishize yose bakaba bagenda birukana ibikombe ni ukuvuga ko niyo ntego bihaye nta shiti bagomba kwigeraho nta n'impamvu yatuma natwe tutabashyigikira rero ngo tubatere inkunga muri iki gikorwa icya gatatu iyi koperative ifite imibanire myiza hagati yayo n'uruganda hagati yayo na karere kuba yatangije iki gihingwa iki gihembwe cy'ihinga mukamubonye ingemwe tumaze gutera hari uko zingana kandi ikaba itaraziguze ikaba itaranatanzeho nibura n'icyacumi kugira ngo zirangemwe zikorwe nuko ifite imikoranire myiza n'abafatanyabikorwa bayo bakorana neza n'uruganda
bafite ubushake, bafite ubushobozi, bagaragaje ko bafite inyota yo guhinga icyayi, uruganda narwo kubera ko rukeneye umusaruro, bavuga ati utakorana nabo n'abandi bakorana, reka tubahe imbuto z'ubuntu nta kindi tubasabye. Iyo rero iyo mikoranire myiza niyo twaje kubashimira nayo kugira ngo bayikomeze, bakomeze baterwe n'inkunga zinyuranye. Muri iki gihembwe cy'ihinga twaje nyakubahwa mushyitsi mukuru, ngira ngo namwe murabizi hari wasangaga turwana n'abahinzi barwana no kurandura icyayi kugira ngo bateremo ishyamba cyangwa bateremo ibindi bindi. Uyu munsi byarahindutse, ahubwo ubu bararwana no kurandura ishyamba kugira ngo bateremo icyayi, noneho imbuto kaba arizo babuze. Ubu rero wa wundi wavugaga ngo we yanga icyayi kugira ngo azakire, ubu ngubu hari gushaka igaruriro ryabuze. Ngira mushimire abahinzi bose b'icyayi bafite icyayi ahangaha, ariko nshishikariza n'abatagifite kugira ngo bagire inyota, n'izo mbuto tuzazishaka, ariko nabo ntabwo bazasigara inyuma. Muzi ko mu Rwanda ntabwo twese dufatana urunana, ntawe usigura inyuma, nabo tuzazibashakira nabo bagihinge bakire. Banyakubahwa muteraniye hano, impuzamahuriro y'abahinzi b'icyayi mu Rwanda igerageza gukorera ibishoboka byose kugira ngo umuhinzi yishime. Tugerageza kubashakira ifumbire y'igiciro gito kandi ikaboneka vuba. Yewe n'ubumva bw'iri ifumbire yarabonetse yo gutera mu cyayi, ahubwo ni uko imvura iyo itengushye ikabanza igasubira hejuru, ariko twakabaye twararangije gutera ifumbire. Ubu rero ubwo imvura yatangiye kugwa, mwebwe hano mu Gisakura nzi ko nta kibazo mufite cyane cy'imvura, ndateganya ko mu cyumweru gitaha ndategereza ko muzatangira gutera ifumbire kandi nta shiti muzabona umusaruro mwiza. Impuzamahuriro kandi y'abahinzi b'icyayi igerageza kubavuganira cyane cyane mu buryo bwo kubashakira ibiciro byiza. Ari abashaka amasoko turi kumwe na nayo ahangaha, ari abashoye imari mu cyayi bagicuruza, bafite inganda, tuganira nabo tukavugana nabo ku buryo hariho isaranga n'igiciro cy'icyayi byiza cyane. Niba nabyo uyu munsi abahinzi b'icyayi baragikunze kurushaho, nuko nibyo usaranganya ryagenze neza. Iyo ritagenda neza hakagira abaryamira abandi, ubu ngubu ntabwo abantu baba bishimye. Kwishima rero ni uko haciyemo ukuri, hagacamo gukorera mu mucyo. Nabashimira rero na yego by'umwihariko yuko nayo dukorana neza, nk'uko uruganda rwa Gisakura rukorana neza na KTVG, natwe dukorana neza na nayego. Nayego ni ikigo cya Leta gishinzwe kohereza ibikomoka ku buhinzi mu mahanga. Natwe rero mu byo dukora byose kubera ishinzwe politiki y'icyayi, dukorana nayo neza, nayo ikatuvuganira aho dushobora kwigerera, aho dushoboye kandi ngo tukajyana, bityo bigatuma imirimo y'umuhinzi igenda neza. Nyakubahwa Vice Mayor, nagira ngo nubwo tugerageza gukora ibizamura umuhinzi kandi umuhinzi akaba yarabyumvise muri rusange, akaba yumva ko icyayi giteza imbere igihugu cye, ariko no muri rusange kikazamura imibereho y'umuryango we, ntibibuza ko hariho n'utubazo dutoya tugifite. Mvuze nko muri aka karere ka Nyamasheke dufite ikibazo kimwe kidukomereye cyane, ariko icyari gikomeye cyararangiye, cyari kimyumvire, imyumvire yarangiye. Ubu kindi cyo kiroroshye yuko ni ibintu bito byakorwa kugira ngo bikunde, ni ikibazo cy'imihanda. Imihanda ntabwo iri hano muri KTVG, muri KTVG biracyagendeka ndetse muri KOTE mwaga Gisakura biragendeka, ariko mu kare hari haruguru muri koperative ya KOTE Chaka ikirishya ikiyubaka, harimo ikibazo cy'umuhanda. Wagira ngo mudufashe mutere uburyo muri koperative KOTE Chaka mwadushyiramo imihanda myiza ikomeye, kugira ngo nabo babone uburyo aho bazajya banyuza umusaruro wabo. Icya kabiri harimo harubakwa n'uruganda, ni no kugira ngo narwo rubone aho ruzajya runyuza umusaruro igihe rumaze kuwutunganya. Rero aho ngaho harakomeye, cyane cyane ko iyo koperative icyubaka hari ubwo batekereza bati ko ibintu bitagenda neza ko Leta itadufasha bikaba byabaca intege, ariko ndatekereza ko nabo rero bashimiye ubufatanye, bashimiye uburyo mwakoze igikorwa cyiza, igikorwa giteza imbere imibereho yamye n'igihugu cyane muri rusange, kandi tuzabaratira n'abandi ko muri iyi koperative, muri uyu murenge wa Bushekeri, muri abahinzi b'indashyikirwa, kandi rero tuzakomeza tubatere imbere, tuvuganire kandi
tubasabire iterambere ryihuse murakoze imana ibaho mugisha reka dusabe na yego nawaze afite byinshi byo kubashimira ariko afite na byinshi byo kubagira inama kugira ngo uwo musaruro mwifuza muzawugereho murakoze muraho neza tugire ubukire n'umukorere n'ubatanyije twese hamwe kandi vuba byose ni magirirane yawe ijambo ryanjye rirarangiye ni iryo ngiryo icyo nashaka kuvuga mu burabimvugiye ubundi icyari cy'u Rwanda iyo ukinywa cyangwa iyo ugihinga uba ufite ubukungu uba ufite n'ubuzima banya kubahwa umuyobozi mukuru muri iyi gahunda abayobozi bakuru b'amakoperative mu gihugu cyacu bagenzi banjye dufatanya mu buhinzi bw'icyayi inzego z'umutekano na n'abahinzi b'icyayi inshuti zanjye muraho neza ijambo ryanjye riraza kuza kuba ritoya kubera yuko icya mbere cyatuzanye ni ugutera icyayi ntitwagiteye iyo icyayi kimaze guterwa wenda twavuze yuko iyi ni gahunda twatangiye ku rwego rw'igihugu ariko murabizi yuko icyayi cy'u Rwanda gihingwa mu misozi miremire ari nayo twahinze mu icyayi duhinga mu ntara y'uburengerazuba amajyaruguru n'amajyepfo iburasirazuba ntabwo duhahinga icyayi kubera yuko ubutaka bwaho n'ubutumburuke bwaho ntabwo byatuma tugira icyayi cyiza nta nubwo cyahaba aho ngaho niho tugihinga uyu munsi uko icyayi cy'u Rwanda gihagaze nicyo gihingwa mu gihugu cyacu cy'u Rwanda cyinjiza amadevize menshi ntabwo ari amafaranga aza ngo ajye kuri konti ya leta n'ubundi ni amafaranga aza akajya mu mufuka w'abaturage nyako wa vice mayor hano muri aka karere tufashe urugero rw'amakoperative nk'abiri ku kwezi binjiza mu karere miliyoni zirenga ijana ntabwo ntekereza yuko hari iyindi koperative ishobora kuba yinjiza ayo mafaranga byibuze imwe yinjiza miliyoni 45 50 70 bitewe n'amezi ariko dufashe mu AIN imwe dushobora kuyifatira miliyoni 50 ariko nk'uko ibibazo byahoze bivugwa amakoperative yacu abahinzi baracyafite intege nkeya mu kongera umusaruro kuri hektari ari nabyo tugiye gukomeza gufatanya gushyiramo ingufu nyuma y'uko abahinzi babyumvise ubundi izo miliyoni 50 wenda kuri koperative miliyoni 100 tuvuga mwinjiza ku mwaka mu agenda ajya mu mifuka yanyu birashoboka yuko twakinjiza na miliyoni 200 na 300 icyayi twakitayeho muri bwa bukire bwacu twahoze tuvuga duterera icyayi kare tukakibagarira igihe tugatera ifumbire igihe tukagisoroma neza tukagitwara neza uruganda rukagurisha neza uruganda rwishyura umuturage 40% by'igiciro rwagurishijeho ku isoko ni ukuvuga ngo ya 40% wa muntu ufite uruganda agatwara 60% 40% iyo wagurishije neza cyane ku isoko kubera uko wakitayeho uko wagisoromye 40% aba menshi ariyongera kubera yuko n'agaciro ka cyacyayi cya ku isoko kiyongereye numva ko mu byumba izo ngamba rero nk'igihugu dufite dutangirire kuri karite na kantite cyangwa dutangire ku bwiza n'ubwinshi bijyanirane niba kuri hektari tubonaho toni 3 cyangwa 4 kandi ahandi babona toni 8 ni mureke dushyiremo ingufu umuhinzi wenda muraza kunyomoza iwa nshobora kuba mbeshye ariko umuhinzi ufite hektari imwe ihinzeho icyayi mu bihe byiza ubwo ngiye gufata ikigereranyo mu gihe cyiza ushobora kubona 200,000 ku kwezi cyangwa 180,000 mwaho ngaho hagati ndabeshya none se ntihari mwe abakozi ba leta nkatwe twese
tubyuka tukajya ku kazi mu gitondo tugakora nimugoro umuturage wazindutse akigera hano hepfo icyari cyakacyitaho ku kwezi kuri konti yabonaho 2200 cyangwa 180 so umushahara se nkuba wihembye se ngaho rero mureke icyari tugikunde tukiteho dore nahoze ndebiriya misozi yose nk'igihugu dufite amahirwe yo guhinga hektare byibura 50,000 noneho amafaranga yaturutse mu cyayi ba baturage bagenzi bacu batuye wenda ku ruhande badashobora guhinga icyayi kubera yuko dufite kashi dufite amafaranga tukaza duhura ku isoko tukaba amafaranga bakaduha ibyo bahinze tukagenda tukarya tukamererwa neza siko bimeze hari ikibazo rero cyari cyavuzwe wenda reka mpite nkivugaho kijyanye n'imbuto hari gahunda y'ubufatanye buri hagati ya koperative n'uruganda ubwo na yebu nuko tuzajya dukomeza gufatanya kugira ngo noneho dushyiremo ingufu cyangwa duhindure uburyo kibyakorerwa twabikoragamo ingemwe zizajye zitegurirwa hafi y'imirima cyangwa hafi y'abaturage bashaka guhinga icyayi kuri za hangari kugira ngo wenda tugire aho twateguriye ingemwe ahantu henshi kugira ngo zishobore kugera ku baturage cyangwa ku bahinzi b'icyayi mu buryo bwihuse ku kibazo cy'imihanda twahoze tuvugana na nyakubahwa Vice Mayor ubwo wenda nawe araza kuza kubivuga ariko ni ikibazo koko sekiteri y'icyayi dufite ariko mu bufatanye n'uturere n'ubundi hariho ingamba yo gukomeza gukora ubuvugizi n'ubufatanye kugira ngo ikibazo cy'imihanda nacyo gikemuke ariko mureke tuve hano dufite ingamba yuko icyayi tugiye kucyitaho tugikunda iyo ukunda ikintu nacyo kiragukundira amafaranga akavamo ari menshi hanyuma tukaryoherwa ubwo bukire twavugaga bukatugeraho ariko tutabikorera twebwe ubwacu twenyine tuzinabikorera n'abo tuzabyara ariko kandi tunakimwe kituryohere kiduha ubuzima bwiza murakoze murabona neza nyakubahwa Vice Mayor mukaba n'umushyitsi mukuru muri bino birori bajya kubaha mwese uhagarariye inzego zitandukanye muri hano banyamuryango w'abaturage bo muri uyu murenge wa Bushekeri mu izina ryanjye bwite n'iry'urugaga rw'amakoperative mpagarariye mbanje kubasuhuza muraho neza ndakomeza nshimira ubufatanye buri hagati ya federasiyo Ferwakote n'umunyamuryango w'urugaga n'ubufatanye n'izindi nzego isonga na yebu ubuyobozi bw'ibanze inganda zongera agaciro umusaruro w'icyayi n'izindi nzego zose zifite aho zihuriye no gushyigikira amakoperative by'umwihariko y'icyayi ku butumire rero baduhayeho urugaga igikorwa cyiza twatangiranye kare no kuri intambwe tugezeho turakomeza tubashimira kuzigama nibyo hari intambwe nziza imaze kugerwaho ariko kuba perezida Ferwakote ubuyobozi bw'ibanze badufasha abantu bakanareba uburyo kuzigama byasa n'ibizamukaho abanyuzwaho amafaranga n'umusaruro ariko haracyari ibibazo bigaragara mu buzima bw'abanyarwanda cyane cyane bijyana no kuzigamira izabukuru hari ibibazo byinshi rero bijyanye n'imibereho myiza amakoperative afite nk'uko biri mu nshingano za koperative kuba umusemburo w'iterambere ryaho ikorera na byiza yuko utangira gutekereza uburyo bwo kuzigama uburyo buzamuka urugaga rw'amakoperative ni umunyamuryango w'amakoperative ku mugabane wa Afurika no mu rwego rw'isi by'umwihariko runashinzwe cyangwa se runayoboye ishami ihuriro ry'amakoperative y'ubuhinzi muri Afurika n'umunyamuryango kimwe n'andi mafederasiyo y'ubuhinzi w'iri huriro ry'amakoperative y'ubuhinzi muri Afurika nijyo riyoboye icyicaro cyaryo kikaba kigiye kuza hano i Kigali muri iyi minsi ababyize muri uruhare rwose kugira ngo iyo nzira y'urwo rugendo ishoboke kandi tukaba tunishimira yuko igihugu cyacu u Rwanda urwatoranyijwe kuzakira inama y'amakoperative ku isi umwaka utaha mu mpera z'ukwezi kwa cumi
ibyo rero abafatanya gukorwa na makuru tubasangiza kandi tunishimira yuko imyiteguro irimo kugenda neza ubutumire uzabagera bunyuze mu nzego zibigenewe murakoze cyane abashimiye Nyongozi Tugira ubukire magambo yacu akaba narangiye uvuze ryari ngo tugire ubukire ukarisubiza neza ukagerekaho n'iryo tayari ibi byose abayobozi bacu bamaze kuvuga byarangiye turavuga ngo buri wese abyisho rya mugenzi we sibyo dukumira dutangira amakuru ku gihe kandi nimba ijisho rya mugenzi wanjye bivuze ngo cyacyari cyose ntabwo kizagira ikibazo abakirandura bagifata nabi nzabamufasha turi duteye imbere aribyo bita ko gutera imbere byose ni magirirane sibyo hanyuma najya gukora icyaha banze umukumire ariko utanga amakuru ko wamukumiriye kandi vuba icyo bishatse kuvuga sibyo sibyo ndongozi ndongozi sibyo nizere ko abayobozi b'utugari abayobozi b'imirenge baza kuba bafasha kugira ngo bikurikirane gutyo nanjye uyu munsi mwiza w'umuyobozi w'akarere ndetse na komite nyobozi n'abaturage b'akarere ka Nyamasheke batabashije kuboneka hano bose ngire nti nyakuba uhagarariye amakoperative mu Rwanda intumwa ya NAEP nyakuba perezida federasiyo ba perezida ba INIO ba perezida w'amakoperative abayobozi b'inganda abanyamuryango b'amakoperative atandukanye uyu munsi turi hano ndagira ngo dushimire urwego rw'amakoperative mu Rwanda kandi cyo dusuje bose n'amashyirahamwe n'ibindi byose igihingwa cy'icyayi ni igihingwa ndashyikirwa ni igihingwa cyinjiza amadovize menshi mu gihugu cyacu kandi uwakitayeho kimwitaho iyo wagikurikiranye neza nacyo kiragukurikirana mu buzima bwose bujyanye n'iterambere bitanga imibereho myiza y'umuturage byumvikane bihereye ku munyamuryango wa koperative ihinga icyayi ariko munyemerere mu karere ka Nyamasheke bajya kubahwa muri hano mwese dufite amakoperative atanu hari komite vigi hari komite mwaka gisakura hari umucyagi ni ukuvuga iboneka muri Rusizi ariko ikagira n'abanyamuryango bo muri karere ka Nyamasheke hakaba na kotega ndetse na kotecyaka irimo iravuka hariya mu murenge wa Kanjongo na Cyato susa ni Kanjongo n'utundi tugari two muri Cyato bihuriye muri koperative ku mugaragaro mwiza ryose rw'akarere ka Nyamasheke ubuyobozi bwa koperative zose ari urugaga ari na federation kuba mwatangirije igihembwe cy'ihinga bujyanye no kongera icyayi mu karere kacu ka Nyamasheke kandi natwe turakomereza tumufashe dushimira aba bantu hari bimwe turi kurwana nabyo ntabwo n'abanyamuryango ba koperative cyangwa n'undi wundi ahubwo ni twese indongozi za Nyamasheke hari kuba nyakubahwa perezida federasiyo ndetse byumvikane n'uhagarara amakoperative urugaga rw'amakoperative mu Rwanda turacyafite ikibazo cy'abasoromyi b'umwuga bakiri bake na NAEP ubwo arimo arabyumviraho ariko tugashimira NAEP yaba intumwa mutuma mu rwego rw'intara yacu uko tugenda duhugura abantu bashinzwe gusoroma icyayi baracyari bake ibyo bigatuma hamwe na hamwe bagira imbogamizi zo gusarura icyayi ko bikwiriye nk'angaha turi u Rwanda rwa Gisa Pratic Company abasoromyi b'umwuga baracyari bake
ariko turafatanya mu ngamba zo kugira ngo biyongere. Imihanda yangiritse icyo ibyo nibyo irahari kandi hari ingamba. Ujya kuri Karambi hari kuri Kotega ngira ngo turashimiye ingabo z'igihugu injira brigade imaze kutunganya kugera ku Rwanda neza ariko hagati mu cyari harimo ikibazo ndetse n'umuhanda musenyi urembo Karambi musenyi nawe ufite ikibazo ariko turwara inzego zibishinzwe vuba ahangaha birakemuka ntacyo se gutsinda rero hari gahunda ngira ngo nagizeho ishoramari bayivuze nyisubiraho ahubwo ndavuga kwizigamira yabivuze umuntu azigama ryari aha wamubishe uvuze neza cyane nagira ngo ndebe umuda ngwino hano ngwino wowe wambaye icyatsi kibisi nawe umukobwa muze mwembi nawe ngwino urumva umuntu azigama ryari umuntu azigama afite icyo zigama udafite icyo uzigama ntiwazigama urakoze murazigama ryari munazigama igihe cyose yinjije urakoze ukiri aho yose ndayakoresha mu rugo 40 uzigama 20 urazigama buri kwezi 20 urafite natangiye kuzigama ryari ukwezi kwa 8 ukwezi kwa 8 turi mu kwezi kwa 10 urafite nka 40 kuri konti urafite urakoze cyane mukira numvisha abantu babiri iyo sararangiza harubona 40 akabika 20 ndagira ngo nangize basaba abanyamuryango wa koperative mwese muri hano n'abaturage ba oya n'abaturage ba Bushekeri ntago umuntu azigama isagu ntago umuntu azigama isagu abahanga ndetse n'abamaze gukira gutera imbere ahubwo urabanza ukazigama ugenda ukizigama warangiza ugakoresha ibindi byose wasigaje ujye gukoresha mu buzima bwawe